turacyakaze abifuza kwiyungura ubumenyi bwo gukora massage ya kinyamwuga by'akarusho wasoza ugahabwa certificate ukanafashwa kubona stage n'akazi. Massage nawe giye kare umwuga ukeneye kandi urimo amafaranga ku bantu babikora kinyamwuga. Abakora massage kinyamwuga babarwanirwa henshi mu mahoteli, amavuriro, mu bigo byita ku buzima, ibigo byita kuri sport n'ahandi hatandukanye kandi babahemaga neza. Mu isi y'ikigerera abantu benshi bakenera massage kubera ko ubwayo ni umuti w'ibibazo bitandukanye by'amagara. N'amagurwa rero amara amezi atatu yonyine kigira mu bwoko butandukanye bwa massage ku buryo yasoza uri umunyamwuga koko. Ushaka kwiyandikisha urahamagara kuri iyo nimero bagufasha ne 087 17 05 95. Nayisuramo 087 17 05 95 cyangwa se ubagane hari abakorera Kacyiru mu muhanda ugana kuri ADPL. Ikindi uramutse wifuza gukorerwa massage nawe uhabwa ikaze. Ntabwo massage yagenewe abakire gusa, nawe ushobora kuza ugakorerwa massage y'umuti. Ntabwo ari za zindi zo kugukiniraho, iyi ngiyi aba ari massage y'umuti. Nko ku bantu bagira ububabare bw'imikaya, amavunane, imitsi barya, abarwara umugongo wo hasi, urwara umutwe uhoraho, stress ihoraho, kubura ibitotsi, kubyimba amaguru, gufatwa n'imbwa, guhora n'ibinya, umuvuduko muke w'amaraso, abafite ibibazo bya nerve sciatic, abagagaye ibice bimwe na bimwe by'umubiri, za rubagimpande, abafite iminkanyari ku ruhu y'imburagihe, abibagirwa vuba, abakora siporo mu buryo buhoraho, baba bagomba gukorerwa massage rwose n'umuntu ubifitiye ubunararibonye, yibura rimwe mu cyumweru kugeza igihe ukiriye neza. Massage nk'iyo rero y'umuti ikorwa n'umuntu nyine wabyize cyangwa se wabyigiye. Kubera ko idakozwe neza ishobora gukurura ibyaga kugira ngo igukize ikaba yakumugaza. Hamagara rero kuri iyo nimero niba ushaka inararibonye, ni 087 17 05 95. Tugomba kumva ubutumwa bwiza buri munsi kubera ko twibagirwa buri munsi. Iyo ni impamvu imwe ikomeye ituma tugomba kumva ijambo ryahindura ubuzima buri munsi. Indi mpamvu ni uko akanyabugabo, kwigirira icyizere, kwiremamo imbaraga cyangwa se guterwa imbaraga n'ibindi bijyana nabyo, nkunda kubabwira ko bimeze nko kwiyuhagira. Iyo uhagaritse kubikora cyangwa kubikorerwa uhita utangira kunuka. Tugomba guhora twiyuhagira buri munsi kugira ngo tutanuke. N'ijambo ryahindura ubuzima tugomba kuryumva buri munsi kubera ko ibidutera imbaraga bimeze nko kwiyuhagira. Iyo uhagaritse kubyumva uhita utangira kunuka. Bati uzatubwire kuri Justin Timberlake. Amazina ye yose ni Justin Randall Timberlake. Uyu ni umuririmbyi w'Umunyamerika, umwanditsi w'indirimbo, umukinnyi w'amafilime, akaba anatunganya amajwi n'amashusho, ni n'umushoramari. Yavukiye hariya tennis ho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, avuka ku itariki 31 z'ukwa mbere umwaka w'1981. Agaragara kuri TV bwa mbere ari mu kiganiro cyashakaga impano ku bakiri bato. Icyo gihe hari mu mwaka w'1990. Kuva icyo gihe yahise afatiraho mu muziki, abo umwe mu bato bigaragaje cyane mu itsinda rya NSYNC. Iri tsinda rero rimuyakoreye agatubutse cyane mu muziki, rishyirwa no mu matsinda y'ibihe byose. Nyuma ariko Timberlake yanigaragaje cyane nk'umuhanzi ku giti cye, yumvikanye cyane mu ndirimbo z'ibihe byose harimo nka Cry Me a River, Rock Your Body n'izindi zitandukanye. Muri 2008 kugeza muri 2012 yaracogoye cyane ku bijyanye n'umuziki, yibanda cyane mu bya filime, agaragara muri filime nyinshi zirimo Social Network, Bad Teacher, Friends with Benefits, hari n'indi yitwa Anytime yakunzwe cyane. Timberlake yagarutse mu muziki muri 2013 akora album ya gatatu n'iya kane. Kugeza muri 2018 yari amaze kugeza kuri album ya gatandatu. Album ze zose zagurishijwe cyane ku isoko ry'umuziki ku rwego mpuzamahanga. 2019 yahawe impamyabumenyi y'icyubahiro n'ishuri ry'umuziki rya Berklee College of Music.
afatwa rero nk'umuhanzi w'ibihe byose mu isi wagurishije cyane harimo bagurishije cyane umukire yanatsinda ibihembo byinshi birimo Grammy Awards zigera ku 10 Emmy Awards zigera kurenye Brit Awards zigera kuri 3 Billboard Music Awards zigera ku 9 ibindi bihembo byinshi umuntu atarondora muri 2012 mu buzima bw'urukundo yashakanye na Jessica Bayo bakaba bafitanye abana bagera kuri 2 agakundirwa rero amwe mu magambo y'inkomezi agira n'ikimenyimenye nawe wumva inzu y'ibitabo ayo magambo y'inkomezi ashora kugukomeza nawe ubwawe igeze kuvuga ngo amasomo akomeye y'ubuzima tuyigira mu byo dukora aranavuga ngo gushinga urugo nta giciro bigira kubera ko iteka ryose uhora wishyura kwishyura ntibijya birangira kubashyingiranye umuhungu muto wabajije se ati papa gushyingirwa bisaba amafaranga angahe saramusubiza ati simbize muhungu wanjye kugezana n'uyu munsi ndakishyura banzare impamvu batanga certificate yo gushyingirana urugo narwo ni ishuri rirangira upfuye urugo narwo ni nk'ishuri ry'ubuzima ni nk'ishuri ry'isi gutanga certificate mbere mu rushako naho baguha certificate mbere amasomo aza nyuma ni ishuri ritajya rirangira nyine upfuye nema bavuga ngo gushinga urugo nta giciro bigira kubera ko iteka ryose uhora wishyura uzarinda upfa ukishyura Timberlake yaravuze ngo umuswa wa mbere ni wa wundi uhora subiramo ibintu bimwe ariko akitega ibisubizo bitandukanye impamvu ishaka guhindura ubuzima uhindura imitekerereze iyo wahinduye imitekerereze uhindura uburyo wakoragamo iyo wahinduye uburyo wakoragamo n'ibisubizo biza bitandukanye n'ibya mbere uyu mugabo yaravuze ngo buri gihe impano yo nyine ntabwo ariyo iringaniza insinzi aranavuga ngo ntabwo twaremeye gukora ibyoroshye ugomba no guhangara ibikomeye ugomba kwishyira ku gitutu abagwa kwenshi ni babandi bahora biteze akazi kaboroheye gusa aho ibihe bigeze isi iri gufasha na babandi bahangara ibikomeye ntabwo ari abakora ibyiza gusa cyangwa si byoroshye gusa ahubwo ni babandi bakora n'ibikomeye bahangara ibikomeye uyu mugabo aravuze ngo buri muntu wese agira inzira ye ahubwo ikidutandukanya ni uburyo tuyigenderamo aranavuga ngo nizera ko umuntu ashobora kwimura ibintu akoresheje intekerezo ze yigeze no kuvuga ngo abakunegura ntacyo bavuze kubera ko amagambo yabo arashira ubuzima bugakomeza yigeze no kuvuga ngo igihe cyose utangije umushinga wiga ikintu gishya ntukagire ubwoba bwo gutangira ikintu gishya kubera ko hari amasomo ukigiramo ko byagenda koze cyaguhira kitaguhira hari amasomo gikuramo kandi ayo masomo akora ikintu kinini cyane mu bijyanye n'ubuzima bwawe Justin yaravuze ngo ntushobora gukora itandukaniro keretse niba utandukanye niba ushaka gukora itandukaniro ugomba kuba utandukanye n'abantu igeze no kuvuga ngo umuyobozi mwiza nushobora kwigomwa imbaraga ze n'ijwi rye kugira ngo ijwi ry'abaturage ryumvikane umuyobozi mwiza ni wa wundi ushobora kwigomwa imbaraga ze icyubahiro cye izina rye ijwi rye mu nyungu z'abaturage be yashimangiye rya jambo rivuga ko ubuzima bwiza ari burimo hagati no hagati hagati y'umukara n'umweru ibara ry'ubuzima n'ivu aho niho ubuzima bwiza buherereye ibyandi bavuga ngo ubuzima n'umweru n'umukara bivanze ubuzima n'ijoro n'amanywa impamvu nta muntu ukwiriye guheranwa na kimwe muri ibyo ngibyo ngo aheranwe n'umweru adamarare uwo ngo iminsi iramuhinduka nta nubwo akwiye kuba uwakanyareye ngo aheranwe n'agahinda aheremo umukara uwo nawe ntabwo ariko bizahora impamvu ibara ry'ubuzima ni ibara ry'ivu ivu rero n'umweru n'umukara bivanze ubuzima ntibwera dede ntibunira buratsiriri burimo hagati no hagati ubuzima bugomba kubamo akantu gashariye abantu hari igihe bashaka ibiryohereye gusa ariko ubuzima bugomba kubamo akantu gasharira kubera ko ibiryohere bishobora kuryohera binaryana ibirura iyo byongiyemo ibiryohereye birasharira mama muzabona ni ibintu byinshi biramira ubuzima biba bisharira imiti ubuzima rero ntugashaka ibiryohereye cyane ntukifuze n'ibirura cyane ahubwo wakifuje ibisharira kubera ko ibisharira biba birimo umuti
birimo hagati no hagati nibyo bavuga ko ubuzima butabamo umushari ntabwo buba hano ku isi munabugira yamaze gupfa uzabona ubuzima bwe buri mu mweru gusa bakubwira ko ugomba kugiramo nako buhari igihe rurema aba ari hafi kuguhamagara iyi nyenyeri igiye kuzima burundu irabanza ikaka cyane iyo uwiteka ari hafi kuguhamagara urabanza ugahitingamo gahunda zawe zigatangira guca mu ntambaraga nyinshi wabishyizemo ubuzima burabanza bukaryohera cyane uzajya ubirebera no ku barwayi abarwayi barembye cyane bari hafi gupfa yagiye gushiramo umwuka burundu arabanza agakiramo agahaguruka akagenda rimwe na rimwe akanataha akajya no mu rugo rwose ariko nyuma agahaye gato kumva ngo inzogera zirenze munakamara imyaka ibiri muri koma ariko yajya gushiramo umwuka burundu akabanza akava muri koma mukamubona yakize rwose akanataha iyo ni ishusho igaragaza ko inyenyeri igiye kuzima burundu irabanza ikaka cyane niyo mpamvu mu buzima iyo nta kikurushya nuko nta n'ikigukiza kiba gihari nukifuze ko ubuzima buhora buryohereye cyane ubuzima buryohereye cyane ntabwo buba hano mu isi nuburura cyane nabwo ntuka bwifuze ahubwo ujye wifuza ubuzima burimo hagati no hagati muri make ntukishime cyane ngo uhezeyo ugomba kuba munini kurusha ibyishimo ntukanababare cyane ngo uhereyo ugomba kuba munini kuruta imibabaro uyu mugabo aravuze ngo umuntu ushobora no kubaho wenyine nuko aba atakiri umucakara w'undi muntu wari we wese uwo muntu ntabwo biba ari ngombwa ko asubiza uwo ari we wese ahubwo abikora igihe abishakiye ikintu kizakwereka umuntu munini nuko aba ashobora no kubaho wenyine nibyandi bakubwira ngo ni byiza kwiga kubaho udafite abantu n'ibintu ukunda kubera ko n'ubundi hari igihe birangira ubitakaje cyangwa se ukabatakaza yaravuze ngo ejo hashize n'amateka mu gihe ejo hazaza ari amayobera nukicuze iby'ejo hashize kubera ko nta kintu wabihindura byandi ngo ndakubwira ngo nta marira abaho yahindura ibyahize nta n'amaganya abaho yabikora warira ingunguru zingahe z'amarira ngo abantu n'ibintu byari bisobanuye byose wabuze mu buzima bigaruke ugahangayikishijwe rero n'ejo hazaza ntukanababazwe cyane cyangwa se ngo uhore wihebye kubera ejo hashize igihe cyonyine cyo gushyira ibintu ku murongo ni none kandi kwihorera kwiza ni ukubaho neza uyu mugabo aravuze ngo abantu nibatuma usuka umugezi w'amarira nyuma yo kurira uzagarukana imbaraga zituma wubaka ikiraro kizakwambutsa uwo mugezi aranavuga ngo kuva nyiri muto natojwe ko kwitega ijana ku ijana bisaba gukora ijana na mirongo itanu ku ijana nukora ibintu mu buryo bw'ijana na mirongo itanu ku ijana kurenza ibyo usabwa nibwo ushobora kwitega ijana ku ijana by'umusaruro yigeze no kuvuga ngo wunguka cyane iyo ukora ibyo ukunda aranavuga ngo nizera ko buri gisekuru cyose kizana n'amahirwe yacyo kumenya iyo mahirwe yo kuyabyaza umusaruro niryo hurizo buri wese aba afite Timberlake yaravuze ngo nta ngaruka n'imwe ibaho iyo urashe mu kirere yaravuze ngo ikintu kibi cyo kuba icyamamare ni uko uba utakigenga cyane ku buzima bwe bwite aranavuga ngo ubwonko bwacu bwaremewe gutekereza gusa ntuzigere uhagarika kubukoresha icyo bwaremewe amagambo yose Timberlake yavuze mu nyemerenye asoreze kuri iri yaravuze ngo ntugaterwe impungenge n'uko abantu bari kugufata muri ibyo bihe wowe komeza umwimerere wawe uko ibihe bishira abantu bazagenda bagusobanukira guma mu mwimerere wawe uko ibihe bishira abantu bazamenya uwo uri ariyo n'amagambo meza koko y'inkomezi yavuzwe n'iki cyamamare nizere ko harimo amasomo mukubiyemo ijambo ryagucitse reka duhure kuri YouTube channel dash dash TV